Hey, yo, beautiful people. Today on the 250th Street, you know what time it is, Kabisa. It's all about trends, Kabisa, presented by Road TV. So nakubwira ngo we muntu wakoze subscribe kuri Road TV, you are most welcome aho waba uherereye hose, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali tutibagiwe n'abadiaspora. So niba kandi utarakoze subscribe, you missed something cause right now nje kukubwira it's all about trend part 3. You missed part 1, you missed part 2, so you can check it up on our channel ziriho zose kabisa. So you need to do subscribe kugira ngo ujye ukomeza ubone amakuru y'imyidagaduro, especially muri dance, fashion, music kabisa, ya makuru utasanga handi, ya makuru ameze neza shyushye ari trend kandi mashyashya ku mihanda. So you need to do subscribe rero kugira ngo bijye bikugeraho tanu kwa tanu. Guess what we got in the it's all about dance zacu z'uyu munsi. It's all about dance yacu y'uyu munsi rero ku mihanda byari ibicika, ababyinnyi baradropinze, byari ibintu by'ibikoryo gusa, byari ibisazi. Bro, ndakubwiye ngo nucikwa no kureba it's all about dance yacu uraba umisinze boro ya danje. Muri fashion naho byari ibicika, it's all about fashion naho byari udushya gusa. So twajya noneho mu muziki ho ni ibitangaza. Ayo makuru yose rero mukaba muri kuyagezwaho nanjye the real Kankala Kalas 23. Me born to speak the stories of the street, me from the hood where no Babylon on the street, nigga. Nigga, you got on me. The real bad man kabisa, umve ngo only one and only kugukubita amakuru ameze neza muri showbiz nyarwanda ewana utagenda ngo usanga ahandi hantu ariho hose. So let's start with the it's all about dance yacu rero y'uyu munsi. Guess what we got right now? Nkaba nakuzaniye 10 dancers barimo bafite akazi kenshi cyane, barimo barakora ibikoryo byinshi cyane, barimo barazenguruka East Africa, barimo baradropinga videos ikaba trend kabisa. Gusa tukaba tukiri ku boostinga ngo turebe ko twazabigeza ku ruhando rwa Africa yose, ahora Africa. So nizimbye mu magambo rero, reka ntangirane n'umudanseri wa mbere kabisa urimo trendinga muri East Africa, akaba ari umujizi w'umunyarwanda bita Jordan Kalas kabisa. Akaba amaze iminsi azenguruka ibihugu byinshi cyane byo muri East Africa, ajya mu ma dance class, yigisha aba petit dance, yigisha aba baby, yigisha aba jama bakuru, abasaza, abana, abantu bose kabisa muri rusange moves za danger. So Jordan Kalas rero akaba ari umubyinnyi kabisa ufite akazi kenshi cyane, urimo urakora ibintu byinshi cyane muri iyi minsi, akaba ari on trend. Wumve ngo kuri platform ze, ku mbuga z'ahantu aho ariho hose wajya uhita usanga ama videos ya danger arimo aradropingwa. Usanga ama video yakoreye Uganda, video yakoreye Tanzania, video yakoreye DRC. So wumve ngo afite akazi kenshi rero, nimba utaracekinga boro ze kabisa, you miss it something. So mite narukire rero ku mwanya wa kabiri urasanga umuniga bita Double Chris, nawe ukaba arimo aragenda akorana n'uyu Jordan. Ama video menshi kabisa usanga ari Double Chris featuring Jordan Kalas, nabo babyinnyi wenda bo muri Uganda se cyangwa se Tanzania cyangwa se Congo, ariko nyine urabona ko n'abajene b'abanyarwanda bahagaze neza muri dance kabisa, bafite ibikoryo bya danger, bameze fresh. Yeah, they are on trend man. Ku mwanya wa gatatu rero tukaba turi buhasange umukobwa ewane nawe byina injyana ya Hills Dance kabisa, umwana ubona ko energetic girl kabisa, ubona ko yazi gufeelinga music, azi gukora ama movie ya fresh, especially ko noneho iyi njyana ya Hills Dance ari boro nyine bikiri bishyashya, nta wundi muntu mu Rwanda uragaragara ubikora, akaba ari noneho kubikora ku rwego rwiza kabisa, ubona ko if she keep it up, man azagera kuri level ya fresh meze neza. Uyu nawe undi rero akaba ari Pome Official. Pome rero nawe akaba ari umunyarwandakazi ukiri muto, ufite talent, umeze neza kabisa, ubona ko kariyeri ye arimo arayikorera kugira ngo mu myaka iri imbere azaba afite level runaka nziza, avuga ati mu myaka ingahe njye maze muri iyi kariyeri, mvuye aha ngeze aha.
So ku mwanya wa kane rero turaza kuhasanga The Moriox Kid. The Moriox Kid yo nowadays murabizi trend ahantu hose, especially noneho kuri TikTok bujuje aka M kabisa, M followers. Ni abana nyine ubona ko bameze neza, bagiye za Armenia, bagiye abroad, bakubita amastage ari international. Ni abana nyine basigaye bafite mind iri hejuru mu bintu bijyanye na dance, ubona ko imitegurire yabo bimeze neza, ubona ko hari level runaka bamaze kugeraho. Hari level runaka bamaze kugeraho kubera ko they are superstar kabisa in Africa, whole Africa kabisa, ni abastari. So turahita tugarukana rero n'umubyinnyi bita The Sido Dancer, the CEO of Fromila, the one and only kuri choreography man. Muniga zi gutanga choreography za dance, bafite ama creativity nk'igihumbi, ararenze kabisa, afite fignoration ya dance, ameze neza nawe muri career ye. Shout out to you maniga man, ufite boro za dance. So nkahita nigarukira rero ku munyarwandakazi bita Shakira K, urimo ra trending on Twitter, trending kuri za IG hose, ngaherutse gushyiraho ngagaherena ngo ku mukondo, wallahi abantu bose basaze. Uyu mwana rero akaba ari n'umudenseri wa danje, akaba yambara icyango cya danje. Akaba noneho numvishije ngo yatangiye n'ibiboro byo kuba ari umustylist, akaba afite boro ikora imyenda. Yatangiye aho nabonye video yari kwamamaza design ze za mbere, style ze za mbere, ari kumwe na General Bender. If you go on TikTok you will see it. Reka duhite tumuvaho vuba vuba, tuvuge twigurukira ako kanya. Ndahita nkubwira uwo navuga nka General Bender. General Bender we rero akaba ari General Bender akaba ari umuntu big fish muri entertainment, akaba ari umujizo uhagaze neza, umeze neza kabisa, ufite platforms ziri hejuru man, ameze neza kabisa, kuko on TikTok afite ya following like 700,000 bubura gake ngo byuzure. Urumva ameze fresh, akaba ari umu DJ, akaba ari umu dancer, akaba ari umu model, yambara icyangwe cya danger, n'umuniga afite swag iki, nawe ameze neza, ari on trend, ariko we n'ubundi uko byahoze. So tuvuye kuri General Bender rero turita tunyaruke cyane ku mukobwa ukiri muto, uteye neza, ufite nyash man, umeze fresh, ariko ufite n'iki vibe cya danger, ufite na talent itanabaho. So uyu mukobwa rero bakaba bamwita Miss Money. Miss Money nawe akaba afite creativity za danger, akaba ameze neza muri career ye, ukabona ko nawe muri industry nyarwanda afite level runaka ariho nyine ya fresh, cause mu minsi yagiye ishira, yagiye akubitira bakivumba ama stage, ubona ari kubasumbisha kuri stage n'iki, ubona ari ibintu bya fresh bimeze neza, ubona ko nyine nawe ari kuri level nziza byataye. Tuvuye kuri Miss Money rero duhite twigarukira kuri I Am Gervis cyangwa se Gervis. Kuri ubu akaba ari gukorera career ye muri China. So akaba ari umujene w'umunyarwanda nawe uzi kubyina. Mu minsi yashize akiri mu Rwanda yakoranaga n'ubundi n'aba Jordan Colors n'aba Double Chris, ariko right now akaba ari gukorera career ye muri China. Nawe akaba yasohoye video iri on trend kuri TikTok n'izindi platform nyinshi cyane, nakubwira nka za Instagram, za Facebook. Ubona ko abantu bari kuyikurikira ni abantu benshi cyane, arimo aragenda agira imibare iri hejuru. So uyu mujene rero nawe ameze neza, afite move za danger na ignorance itabaho, ubona ko ari ibibaro byiza. So umubyinnyi wa nyuma rero dufite muri abo babyinnyi 10 bacu bari on trend this week ku mihanda yose, bari kubica bigacika, akaba ari umutipe bita Evidox the Dancer. Evidox the Dancer mwaramubonye mu minsi yashize agenda hitinga, umubyinnyi waje gusa nka General Bender ku madreads, byango yamwigana n'ibiki, ariko twaje gusanga umujene afite talent, afite fignoration ya danger, amaje gukora ibikoryo byinshi cyane muri za arena, muri za stade, mu mashow agiye atandukanye. Nawe yarigaragaje ku rwego rw'uko muri music industry ya dance ari ku rwego rwiza kabisa, ntago watinya kuvuga ko ahagaze bon. Yacu rero party 3 akaba ari aho nyihiniye. Let's meet in the party 4 maniga. So duhita tunakomeza cyane rero twihuse, duhita tunyarukira muri cya gice mukunda muri bench, cause aho uri hose uba ugomba kwambara umwenda. It's all about fashion. It's all about fashion yacu rero y'uyu munsi. Nkaba ndibuze kugaruka ku munyamideli kazi wo ukomoka mu bihugu by'i Burayi,
ariko akaba especially ari gukorera career ye hano mu Rwanda i Kigali. Uwo nta wundi rero akaba yitwa Ania Atsu. Ania Atsu akaba ari umunyamidelikazi urimo uragaragaza supportive ye mu gusapotinga aba fashion designer, aba stylist b'abanyarwanda, cause nagiye mbona amakampani menshi cyane, bagiye mbona amakampani menshi cyane ku ma Instagram, ku ma TikTok, amapici nyine yagiye abakorera ari kwamamaza ya ma designs bagiye bakora, imyambaro, inkweto, nyine ubona ko she's so supportive cyane. Uyu mumeri rero akaba ari ni umumeri cause arubatse, afite umugabo, afite n'abana, akaba ari umumodo ku rwego mpuzamahanga, ariko mostly akaba ari gukorera career ye hano mu Rwanda, aho ari kugenda afasha mu guteza imbere made in Rwanda, especially the Rwandan stylists and fashion designers. So duhite tunyaruka cyane kandi kuri fashion show yabaye hano hirya mu gihugu cy'abaturanyi Uganda, mu mujyi bita Gulu City. Gulu City kabisa niho hamaze kubera ibirori byadanje bimeze neza, ibirori byiswe October Festival Celebration kabisa. Byari bimaze, akaba ari fashion show yari imaze igihe itaba, ariko yarabaye. Abaturage ba Uganda bagaragaza ibyishimo man, bagaragaza ko bari bayikumbuye cyane. Rero muri iyi show hakaba harabayemo udukoryo twinshi tugiye dutandukanye, udushya twinshi dutandukanye, aho nakubwira nka traditional fabric hagiye habamo udushya twinshi tugiye dutandukanye, aho nakubwira nka traditional African fabrics, aho bagiye bakuzanira innovation mu mafabric kabisa agaragaza umuco nyafurika. Ubona ko aba fashion designer, aba stylist ba Uganda man ni abantu barenze kabisa, ni abinjiniya muri iyi career kabisa, kuko man innovation bazanye muri traditional African fabrics irarenze, n'ahandi hantu wayibona ku isi. Even niyo wajya muri Aziya, niyo wajya China, we all know that China ngo ibifite copy z'ibintu ibyo ari byo byose, ariko right now the original ones wazisanga Uganda mu mujyi bita Gulu City. So akandi gashya nakubwiramo, hajemo innovation muri celebration ya art and culture. Babiserebuye ku rwego rwo hejuru, bitandukanye n'indi myaka yose uburyo bajyaga babiserebura. Bazanyemo udushya twinshi cyane kabisa, wabonaga ko harimo innovation ya danje. So tukiri aho ngaho rero, reka duhite tuvuga kuri company bita Umuheto Creative. Umuheto Creative nabo bakaba bafite design za fresh, ba models bameze neza, aba stylist ba danje. Umuheto akaba ari na company imwe muzimaje kubaka izina hano mu Rwanda, murazizi. Bakaba bafite ama complete meza cyane akoze mu woven fabrics, bafite as you see on the pictures man, nabo bakaba bameze neza, bakaba ari company iri on trend this week kabisa. Barakoze, bakaba baranakoranye n'amafoto na Ania Atsu, wa munyamideli nahoze mbabwira hejuru. So ukaba ubona ko nabo nyine bafite energy, barimo barakora uko bashoboye kabisa kugira ngo ibikorwa byabo bereke isi yose ko nabo bafite aba fashion design badanje, aba stylist bameze fresh, abamodo bari kuri standard, international standard. So reka tunyaruke gatoya rero duhite twinjira muri It's all about music. It's all about music man, it's all about music. It's all about music yacu rero y'uyu munsi. Turatangirana na videos shane zimaze kuba dropped, zirimo ama hit ya danje, videos shane hano muri East African zabaye drop, zikaba zaragize imibare myinshi kuri social media kabisa, yikurikirana mu gihe gitoya, zimeze neza nyine, wumva ziri on trend, kugira ngo nimba wari waranacikanywe right now tujya kuzireba, izo ziri on trend kabisa, zimeze neza. So ndahita nangirana n'akaririmbo keza cyane k'umuhanzi wari umaze igihe kinini cyane adakora, bita Amalon. Karirimbo nta kandi bakita N'Imana. Niba ufite girlfriend wawe rero ukaba utaramuririmbira N'Imana, cyangwa se mukaba mutarumva ku kagoma, bro waraguswe man, kubera icyo ataragukatira kweli wallahi wumve ngo waguswe ibintu bya danje, koze iyi ndirimbo igisohoka itaruzuza even n'umunsi umwe yari maje kurebwa n'abarenga 90,000 bro, n'abarenga 90,000. bivuze ngo it's another big banger bro, another big banger. Mu gihe kinini cyane Amelon yari amaze adakora, yasohoye boro itijya on trend kabisa,
ubu ngubu kabisa irimo irajegeza u Rwanda rwose ahantu hose kabisa, muri ya maklabu ya VIPs, ahantu abantu baba bashaka kwiyumvira utuziki badashaka kubyina bakandagirana. Ya that song man irimo irabikora bigacika. So indirimbo ya kabiri rero ikaba ari indirimbo y'umuhanzikazi w'umunyarwanda bita Aline Sano, iyo nta yindi bakayita DM. Aline Sano mwagiye mumubona mu ngoma nyinshi cyane, yagiye akora ama mega hit ya danje, ariko this is another hit man, cause videos ukuntu imeze, the creativity in video, ibintu byose ukuntu uba ubona yateguye. Team Aline Sano bafite team ndende kabisa, iba yamuteguriye neza. Ewana, I appreciate it man, kutugezaho umuziki ufite umwimerere. So indirimbo rero ya gatatu ikaba ari y'umuhanzikazi bita Jackie, Fire on the Mountain. Fire on the Mountain rero ikaba ari ingoma ya fresh kabisa, nayo iri kubice bigacika, imeze neza, ifite ishusho rya bien, imeze fresh kabisa. Sinzi uko nabikubwira man, you need to check it out kabisa, cause I'm here to remind you. To remind you, mbaje naje kukubwira amakuru kabisa ari mu miziki kabisa, ari on trend, kugira ngo niba hari ikintu wamisinze ugende ugicekinge. That's why you need to do what? You need to do subscribe, like, share and comment for more videos, for more trending on this street, ku makuru yose ameze neza kuri iyi mihanda kabisa, n'ahandi wayasanga usibye kuri Road TV. Do subscribe right now nimba wari waracikanwe. Indirimbo yacu rero yindi nayo iri on trend kabisa, akaba ari couple yari imaze igihe isaza abantu on social media till now, ariko n'ubundi bo they are the stars, bameze neza. Akaba ari n'abandi rero, akaba ari Nessa and Beat Killer, indirimbo yabo bita Indera Twaratorotse. So niba ukunda boro man, nimba ukunda content z'ubu crazy, content ziri heavy, you need to check this song man, it rains ni aba gangster man, ni aba gangster. So indi ndirimbo rero nakubwira akaba ari indirimbo y'umuhanzi bita Diamond Platnumz, the big fish kuri iyi continent turiho. Ewan, Diamond Platnumz, shout out to you kuba warakuye umuziki wa East Africa ku rwego rumwe, ukaba ufite ahandi hantu runaka uwabashije kuba warawugejeje, even na states bakaba waramenye East Africa cause of you my nigga. You are doing something good, something great, shout out to you. Indi ndirimbo nakubwira ni y'umuhanzi bita Luta, n'undi yo yari imaze igihe yarasohotse audio but yasohoye video. Iyo ndirimbo akaba ari nta yindi rero, akaba ari meze bon. You know that I'm not good to sing, as I told you in the previous reach. Iyi video nayo rero akaba ari fresh, akaba imeze neza. Ushobora kuba warakunze iyi ndirimbo, ukaba warategereje video warahebye, ariko right now video iri out. Nkiri mu makuru rero y'imyidagaduro mu miziki, it's all about music, mite ngaruka ku muhanzi akaba n'umunyamakuru bita Yago Pondat. Nyuma y'igihe kirekire cyane adakora music, adakora ibiganiro bye, right now akaba yagarutse kuri channel ye, ari gukora ibiganiro bya fresh kabisa. Nyuma y'igihe kinini cyane yaravuze ko atazongera gukora ibyo biganiro, agiye gukora kuri kariyeri ye y'umuziki. Right now yagarutse mu kibuga, arimo aragenda akora ibiganiro bitabaho, bya bindi muramuzi ni umugome, ntago ajya arya imboga, abaga nta kinya nawe kabisa. Ubu ngubu abantu bari bamaze iminsi bamwiha, arimo arabatamo bro, arimo arabatamo. So duhite tugaruka kandi nanone muri gospel ku muhanzi bita Theo Bosebabireba, akaba ari inkuru y'agahinda, akaba afite madamu urwaye, akaba ari ibintu abantu batari kuvugaho rumwe cause arimo arasaba support iki, hari abari kubyumva, hari abari ariko we need to do support man. Ngiye ndumva nta ikintu navuga usibye kuvuga ngo as a Rwandan we need to support our artists. So duhite tugaruka rero ku muhanzi bita Billy Ruzima, urimo urakomeza kugenda yamamaza umuziki nyarwanda, especially mu njyana ya gakondo. Ubona ko he is so supportive kabisa, arimo aragenda ashyiraho itafari rye mu njyana ya gakondo, azenguruka ibihugu byinshi cyane, aho nakubwira za Asia, America, ahantu henshi cyane, ibihugu bigiye bitandukanye, akora amatour arenze, ariko gakondo especially, muri gakondo cyane cyane niho hantu ari kwibanda. Duhita tuza rero kuri uyu muhanzi muremure cyane wo mu Londres bita Kirikou Akili.
kilikuwa kiri right now he's landing in Rwanda, ari kugenda ahuza n'abahanzi benshi cyane bari muri entertainment, aho nakubwiramo nka Bush, Yamano, ya akaba afite project nyinshi cyane ndende nagiye mubona mu biganiro ku macana agiye atandukanye mu Rwanda, ariko nibikunda namwe tuzamubazanira yo. So you need to do subscribe, like, share, comment kugira ngo tujye dukomeza tubana mu biganiro byacu umunsi ku wundi. Yeah, it's your boy the real Kankala Kalas 23. Me born to speak the stories of the street, me from the hood where no Babylon on the street. Yeah, yeah. Me speak for the forgotten talent up to the succeed one. The last man, he call me the bomb boy of the KJ. Let's meet in the party for chill out. Shit.